era bakwiringiraga ayiwe kwino nella moria cosa mana wa tutawa yo mesia che kwino kwino haraka pabanua mambo Sumbuka wakwakuwa pika ni baba yangu hawezi kuni sahau mimi ingawa kijificha dushimiye imana tukajije hano twese abazi ko ari imana yabagejeje hano ntibayikomera amashi amen Era bakwiringiraga ari mu mahoro ya twifuza undi muregezi dushimiye bishop na madame we n'abana dushimiye vice representant na madame n'abana dushimiye reverend n'inzego zose zigize komite ya baraza Nizeko z'abayobozi bose bagize department zisoko ibahora era bakwiringiraga ayiwe kwino nella moria cosa mana wa tutawa Anone, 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 anone,
inzego za government zoba ziraha naje ndabishimiye kandi bahaye ikaze nta muntu ubaho atagira umuyobora kuba muraha nabo bakurikiranye kuri online turabishimiye cyane nitwa Matayo ntamahezi muhoza nagira umugisha n'Imana mudamu n'abana barindwe ntacyo nshinja Imana ntacyo ngushinja Yesu warambabariye cyambere ntagusubesha Holy Spirit Fire Church. Korera mu Bugande. Madame n'abana bavuze ngo tubaramutse. Nije mushumba w'iryo tora. Niwo. Nari mbakumbuye. Ndamukiriza umuntu umubwire ngo topike y'umunsi wa none. Ibyawe biri mu bubiko. Era bakwiringiraga Tusome ibitabo bibiri ku muhanguzi gusoma igitabo cya Ezra igice cya mbere n'umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu n'uwa karindwi Ezra chapter 1 verse 5 and 7. Hanyuma turasoma abami ba kabiri. 2 Kings. Chapter 8, verse 6 and 7 and 8. Kumusetse. Kibaye igitangaza. Ongera umuramutse umubwira ngo ibyaho biri mu bubiko. Kwiringiraga Pastor umepata? Karibu Ezra sura moja mlango wa 5 hadi 7. Ibyaho biri mu bubiko. Biri mu bubiko. Eh niho. Nisitalakata. Igice cya mbere n'umurongo wa gatanu. Wa gatanu n'uwa gatandatu n'uwa karindwi. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo nuko batwari b'amazu y'abasekuruza b'Abayuda n'Ababenyamini umuriro bahagurukana n'abatambyi n'Abalewi n'abandi bose Imana yateye umwete wo guhagurukana ngo baje kubaka inzu y'Uwiteka i Yerusalemu umuriro maze abaturanyi babo babatwerera ibikoreshwa by'ifeza n'izahabu umuriro n'ibindi bintu aho n'amatungo n'ibintu by'igiciro cyinshi sukuma ukuyemo ibyo batuye bose babikunze aho kandi umwami kuro aho asohora ibintu byakoreshwaga mu nzu y'Uwiteka ibyo Nebukadinezari yari yarazanye i Yerusalemu akabishyira mu ngoro ibishaho biri hehe abami bakabiri
patasika kotandi la rikos abami bakabiri bisumunani gatandatu na karindwi ugere no kumunani vyako viko galani abami bakabiri chamunani gatandatu karindwi kugeza kumunani umwami abibazwa uwo mugore abwira aramubwira umwami aherako amuha umutwareho umuhesha aravuga ati umugarurira ibye byose ibye byose okay ubwo imishaho biri mu bubiko hari odigiye gutangwa babikureyo babikugarurira oya basubire icyari kibuze ni oda kandi ubitanga afite capacity hejuru yiyawe reka ndarinjira muri introduction na development somurangiza umwami abibaza uwo mugore umwami watakuuliza kama ni byako bagenda kukubuza kibuzo naye ebintu bino biri byo nayo genda kugamba byange bino biri mu bubiko ariko hari umugabo ongeya umwami aherako amuha umutwareho umuhesha aho aravuga ati umugarurira ibye byose aho nibyo basaruye mu murima ye byose ari ndanesera batayo ku munsi yahaviriye ukageza ubu tumbese ku muriro wati okay ndamukiriza abantu batatu nubwo wenda mutaza muvugana ariko uhaguruka baramutse ubabwire ngo ugende utuze umutima haguruka baramutse nabibasabye era bakwiringiraga mana mana wowe utaburutse bimeze bitu hanyuma muzongera mu ndumira ku topic ni ukwezi kose cyumweru zaize ni muzamuri bikansi haleluya haleluya sama he harubumi ko butanu ubwambere ni mu mutima wawe sinzi cyubitsemo ubwo ni ububiko ubuzi ni wewe n'Imana umugabo witwa Mose yaranditse zaburi araririmba ya 90 aravuga ngo twigishe 90:12 utwigishe kubara kugira ngo tubashe kumenya gutunga umutima w'ubwenge ndagutangarije niba umutima wutabitse mu bubiko utagira mu ibanga ubitsemo simvuga ngo uri gito ukuri imenye ubiko bwa kabi ni ubiko bw'umuntu ku giti kiwe n'umugore we abyitwa sitowa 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 iyo harababika ibiryo bikagiraho ubiko kandi iyo birangiye ikerera iziba bigasaba kuko bongera kuja guhaha ibindi kugira ngo babike muri ubwo bubiko hari ahantu tubika imyenda yitwa ngo ni garde lo naho ni mu bubiko aho ndi wo wajana za kawunga uba wacanganya ikiwo bo gusengera bakakwita kuko wabaye umusazi taravuga ubundi bubiko butatu busigaye tangira kwibaza ngo se ibyawe ubibitse kandi wabibikishije kwani ko nashatse ngo nitonde mbanze mfungure iyi password hanyuma mbone kuza kwiruka muri development ubwo nabwo ni ububiko
ubiswa bwa gatatu no ubiswa bw'abanyabwenge batabika ibintu mu magambo babibika mu byanditswe bakagira bibliotheque uzabura ibindi tukabure kwandika ibyawe ngo ubibike bigira amateka abazaza muri fitire wewe passe yawe wara utakihari bazasoma bavuge ngo bonke yanditse ibitabo 15 icambere yanditse ku ntego y'ubuzima bufite intego nibaganda muri biblioteke basange Dr. Antoine Rutayisire abana basaza mu myaka yo muri 2065 bavuge ngo abagabo banditse ibitabo hano baba dokiteri harimo Antoine Dr. Rutayisire nibarangira babisoma ndangije iri jambo nkubwira ngo turwara indwara yo kutandika iby'ubwenge ubishire mu bitabo muri biblio keneye abanyabwenge imana koresha abanyabwenge urwanda rukunda abanyabwenge urwanda rukoresha abanyabwenge okay nuburu bwenge ditukubwira kupfuye na urizi era bakwiringira Baba, you're the one.
maso yawe haleluya haleluya macho yakombele Macho yakombele atu wakumiso Sibamba kiume Kwa mama shitani Sibange sawa sawa Macho Macho yakombele atu wakande sangambele Sibamba kiume Sibange sawa sawa Macho yako Macho yakombele Tukabukande sangambele Sibamba kiume Sibange sawa sawa Haleluya Mama, esta la mano, empieza. Mama, esta la mano, empieza. Empieza. Umuntu udaseka, umuntu udaseka uyu mugoro. Sinzi icyo waje ukurikiranwe nacyo. Akika ya mu. Isi yo yiruka. Abatunze jambo muri bo biruka kurutisi. Haragaza kuko twebwe abafite Kristo ariko tuba over abatunze ubwenge bw'isi bakadushakisha. Bakatubwira ngo ibintu byatunaniye. Wa musi Daniel baramuhamagaye ati nawe twamenye kuri umunyabwenge nubwo uri matekwa ico si kibazo ariko ibintu byakomeye ubutunzi wabikishije muri wewe hari ico bwokora oda itangwa n'umwamara avuga ngo wote wawe Daniel koko yarafite ububiko bufite igisubizo nubika nubika ubutunzi bw'ishuri muri wewe isi ishobora kutabumenya ariko ejo one day muregerege muguma all unakulu molo bitahura vuba ariko krisi baye n'ubutayu bukaba n'ibishoboye abanyabwenge bisi bikaba igihe cyawe kizaba kigeze ntangashe uyu mugoroba muri wawe harimo ububiko reka kubufata minenerwe menye ukuntu ugomba kubuzigama ndimo kureba muri uku kwezi imbere y'uko kurangira hari ahantu ugomba gupresenta Umso wabitse muwe. Ndashari monitora. Kuko introduction ni muyumva. Developemiyo ngiye kuvuga. Ezra, uvuga ibintu bitanu. Nindangiza nze kurangiriza kuri ya mugore w'ishune. Bareke mutahe. Nimugere mutya. Gutya kabisa.
tunga ibyawe biri ibitunga ho biri mu buryo bwo mumuha vuga ngo ibyanje biraje umuhungu arasetse usatse sha ibyawe ndi bisubira kusha kure nimukomere imana amashimashiga mateso ya yesu nakupigwa kwake nami nimepona nami nimepona nami nimepona nami nimepona jia jia imeonekana jia yenye uzima tushake mbisi kumenye tushake n'abantu ko bakumenye urububiko bw'Imana kwese kandi bikurimo nibyo gufatisa mwitangira bavuga ngo uyobore utegeke uganze nta muntu woyobora ngo ategeka ganze atari ububiko bw'ijuru muri wewe habitse mu bintu itonde isivuga kwishaka kuvuga ariko un jour ubivumbukane maze urebe ukundi isi ikugana isi ntizakugana kuko uri muremure uri gikwerere cyangwa uri inzobe ukagira umusatsi wika muri colonne vertebrale isi izakugana igukurikire kuko ikurimo mu bubiko bw'Imana ashize muri wewe wabishize ahagaragara naje kugumura abantu ngo bareke gusakuzwa n'imiyangeri n'imiyaga n'urusaku rw'abadayimoni ibi barimo bishop wawe narayishuri ayira sika pasa ubu nabwiye n'abana baje ndi mwasubira gusakuza hari ibyacu bibitse igisakuza carawe matenga na bigera igisakuruza by'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi hari ibyabo bibitswe kandi ahantu bibitswe ndawabikuraye gusa nitangazo ry'uyu mugoroba ngiye kwinjira muri development ngutangarize kuko hari ode giye kuva mu ijuru ibyawaho byari bibitswe ubisubirane yafashe imigisha yose imigisha yo mu bumana ibumbira muri yesu yamuduha yafashe imigisha yose imigisha yo mu bumana ibumbira muri yesu yamuduha yafashe imigisha yafashe imigisha yose wa bishop we guhuza na Ezra kumutarasi wawe ishamba rya kabiri rya Ezra ni mwese imana ibikansa ni mvuge ngo haleluya haleluya ni mwagara kandi mvuge ngo yesu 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 Ezra Ezra waje Ezra waje wabona Ezra sose urakugira urusaku umunsi mose yamubonye hari abagabo batatu banditse ibitabo mu isezerano rya kera hariho Ezra yafatikanyije na Mose afatikanya n'umugabo witwa Samuel umuhungu mama ana alipanda shilo liaombe Mungu ampe mtoto mama alipanda shilo liaombe karibu mbele Mungu ampe mtoto mama alipanda shilo liaombe Mungu ampe mtoto mama ishobora kwica bimwe kandi muri wowe yarashize mu bubiko noneho ikareba level yawe aho ugomba kugera kugira ngo iprovoke ihindure system kuko isi igizwe na system
amafaranga ni system ubukungu bwose system kandi ntiwaba kwisi utabaye muri system church system agaragaje kwitonda uyu munsi ariko uko ndumva ibintu karabishama byamanutse asanga ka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 k
nyina wa Samweli imana yari yaravuze ngo nkuze ibyinda ariko ntiyaziba imitekerereze ntiyaziba n'imivuge ntiyaziba n'iyereko okay abantu bazafunga inzira ariko ntibakagufungira imitekerereze shirama gasirimba sha umuriro uratse shirama gasirimba umuriro uratse mama mama ali parashira ai yomi Stop!
niba ashaka abarozi bose b'iburasirazuba bahaguruke ariko ibyaha biri mu bubiko niba ashaka bose kuruva niba ashaka ibahaguruke ibyacu biri mu bubiko kandi birarinzwe umva igitangaza bibiliya iravuga ngo uwo munsi nyina wa samweli ngo ahita akora remise le prix samweli ataravuka ahindura sisiteme y'imana ni ukuvuga ngo kudasubizwa kwawe ngo usingire ibyaho biri mu bubiko si imana ni wowe watinza nuko imana yaganiriye na dawudi ikamubwira ngo wari ufite gahunda yo kubaka itorero ariko ngutangarije amakuru abazakomoka mu rukigi rwawe nibitondere iyo ni principe amategeko yanje na jambo wanje ntiyazabura uzaba ku ngoma salomo ngo yinjira muri iyo password imana imuha ubukungu ngo agiye muri passe kwase areba muri bibliotheque asanga hari icyo dawudi yakoze nk'umunyabwenge kandi wari ufite capacity yo gukomveka imana ikamuheza izina yarava yarazi kode yo kwaka imbabazi imana ikamubwira ngo kuva uyu munsi wa none mpinduye sisiteme kuremeye ikigega cy'imbabazi n'abazagukomokamo bose bazoza bakiraramo bacirirwemo baciroroseme ni ukuvuga ngo nibaje iburasirazuba narakubabariye ngo haye izina reka nkubwire imana ndisubiza igituza imana isubiza bibiri amango nzaha umugisha amaboko agira gute amaboko akora oke niba utahaye ukora wowe wenyine uri umurozi mukuru sino kwiga ngo umu lisansiye ni ndangisa nubwo ndabona akazi muri za kampuni nakwihangira umurimo ubu naje narize ariko mbere nagarukiye muri troisieme secondaire ariko ubu nyine mfite degree ya theology ibyo nkora duheruka guhura n'umugabo umwe w'umudogiteri arambwira ngo wigiye ndamubwira ngo nigiye kwa Yesu reka nkubwire abanyu nibashake ba advancing ni butare wowe wadivasingane kwa Yesu wabuze umushobozi hari umunsi umwe ibyaweho bibita shyira mu gisirimba shani igitaramo Agiye mu kazi kwibuka kindege hariya hafite ritimu
nimugera mu ndamukiriza umuntu umubwira ngo imana nikora mu bubiko guheza ibyawe birahari umuntu amukirise iyi ni Salomo ntiyarekera ngo ashaka gukirigita imana ngo azamukane ibitambo igihumbi gukukanunga Gibeyon ngo ashike yamaze kubitanga yinjira muri verbe dormir ti arasinzira ti aramya ti yahimbaza ana yamigweje nayo kwebaka ko musajyono naye katonda nabukabuka nagamba musajyono ari namagese namugamba nagwe Salomoni gwe sabicu shaka cyo nimara kigu okay tubazanye twitonde ni ukuvuga ngo iyo ishuriwe ibitekerezo bizima n'ibikorwa bizima isi harabakugana imana irabakoherezaho so ibishawe nturabigeraho kuko probleme si imana inda yawe ndi yavuyemo kandi nyoko ntibamubaza ngo mukore sazerien mama yabushaye 13 ndacumi nubaracahari data afite imyaka 78 nubaracahari mubwiriza ibishawe ntiyazaburamo n'itoto ntiyazaburamo no kubaho cyane ukaramba ntangaje uyu mugoroba wa none hari abantu kubunyine muri iyi minsi ngo mwakubwiye kurangira ngo abantu baza bafaca ipi ninde wakubwiye ko mugiye gupfa ubuzima bwawe buracahari yacitse ruku rw'imana mbese ukunjeho nzakora ubukwe ryari ninde wakubeshe yaranditse umwanditsi aravuga ngo ndakigabo kizabura ikigore nta n'ikigore kizabura ikigabo none urusaku rurakwishe mbona wowe wabuze umugabo ereka na Rebeka iyo aje kwiyahura ntaba yarabonye Isa mu byitwa kuko ari retare gutinda simshawe uri muri tageti y'imana uwawe arahari ari mu bubiko dore nushaka ukomera imana amashi n'abamaze gushakwa nibashaka bareka irirasanga ngabwira imana ngo mbubwenge imana irabumuhira mubwira ngo ubwo utasabye ngo nkugirire abanzi nabi ngo byose ndabiguhaye ni ukuvuga ngo gutinda kwacu gushurirwa bituma imana itatuweza ibyacu biri mu bubiko ariko birahari birahari zira birahari ndakurahiye sisita biko kandi tuze nimutuze nimutuze tuza tuza ushaka undi biri mu bubiko ushaka biri mu bubiko nimugera mutya vuga ngo mana bizihutishe vuba imana ihindura system nyuma ya Samuel ngo havuka abandi bana batanu abahungu abandi batatu n'abakobwa basanga Samuel bose batandatu nyina aririmba indirimbo yo gushima ngo atanga n'amaturo uri mwaka kutashe akaza hano nawe wowe ubishawe iri mu kubiza nikaguha umugabo warangize ngo nuko ndashima imana ngo nukuri ngo mwaramfashije ngo nukuri ku imana ngo seze ukuntu novuga ngo se mfite icyo novuga ngo nuko nyine ngo nuko yewe turarya nuko turahera muri nuko ngo pastor ngo mwarakoze ngo bishop ngo ndagukunda bishop yewe uramukunda leta sadaka ibishawe yarabizanye bikura mu bubiko bwari buri barasenga irabigoborotora biraza bikugeraho bamuhanga umugabo nduzi yari akava muri Australia akaja kugushaka uri umuhungu wako uri umukobwa wako gisozi warangiza ngo uricaye ngo nuko ngo mukobwa ari imana mashi uzu yarya wowe ariko muri mukutangaza nari numvise igisirimba kije reka ninjira kuri Yezera ngaruke nimara zaranga ya ngo mata ngo watwishe ngo twapfuye tuje kuguhamba mufa muri sisiteme z'imivugire idafite netiwaka y'ubusabane bw'abaremanywe n'imana
gaya ubuzima urimo higa umuhigo usose kimwe nkubitegereza ko muri bese kandi kundi ko mbitegereza ijuru ritangire kugobotora ibyanyu ribibaye Ezra kintu cya gatatu ciwe ni muzamuri ibiganza kugira ngo ivuge ni mukomere imana amashimeshi cyane wanyu nagutanga kugira ishuri kuzamushigikira tugomba kugushigikira kuko wagize iyerekwa ry'uru rusengero aba bose bajemo nokuvuga ngo ni imana nande na Bishop Alex ubwo gabari mu muka nabakiri muri buriya bubiko bw'ikuzimu baravuga ngo batage kumuvuga gute none se kutarigize turagira n'ijya kioske ngushiremo za biscuit none sikeleza ni kupe kitu hapa hospitalisation de vie sani Nehemia ngo tekereza kuja kubaka ibyasenyutse ubiko bwarasenyutse amarembo yarasenyutse aho babikira amaturo mu bubiko Eliashibu yinjije mu tobi abaririmbyi bose nyuma gasubira nimba ari nyamasheka gataha inyamasheka n'abarawi n'abatambyi barata ariko ngo agira umutima wo gusubiza kwegeranya ije ububiko Ezra aramubwira ngo Nehemia niko pamoja nawe umuntu nakurusha ubucuruzi uzamushigikira nubunabwiye abantu ejo bundi nababwira ati jire ni umugabo byazanye icuma kimese n'abakora amako amakota arahari amashasha sayizi zose zirahari ugeze kwa mushimire yitwa ngo ni Ebenezer Dwenkrin mushigikira abashinwa baraturusha azabona karaka gahamagara bene wabo twarangiza abanyafurika tukababayete kandi twuzemo ba injeniyeri niko tabashingo bozo tunyaga ibyacu mwagumutse mukiga mukinjiza imitwe mukiga mukaba ba injeniyeri ibiraka byose mukaza bibitsindira nta mushingo uzo gutanga ituro hano abatari mu mwuka muri ama munde bana biri mushake mu ndebe nabi ko ndabaheza ubutunzi budafunguye buri original mwashigikirane ashigikirane Nehemia nta muntu buzira umuntu nta mana buzira umuntu nta mana buzira umuntu nta muntu buzira imana nta muntu buzira umuntu umunyarwanda yaravuze ngo ntangiza igigisi umuntu agirwa nundi ibyo duka byawe ninde umuntu atakuguriye uyu mugabo azacuruza inyama agakora bushe nuko wibaze ndubona abantu baza kwigura ibintu ntibyo gukomerana iyi sante mufite mwambi n'umudamu wawe suko abantu babaganye ndamukiriza umuntu aho ngaho umubwire ngo uzu wa ubaho umuntu ubaho umuntu umuntu nakusha ka pasteur unaka geze mu ubaho umushigikire niba kukoraho nawe sha uranzi wa mbere kandi mukuye muri Kongo warangiza arashikaraga nzanu wa kabiri na waranyererera agenda nzanu wa gatatu na waranyereye aragenda namavuga ngo mana ufite ububiko Timoteyo ufite icongereza ufite kiganda ufite kinyankore ufite giswahili igasende kubita kandi Hallelujah! Hallelujah!
Mugesera kindi cyakane ngwa kuri sente kara kara yi murumuna wanje arayise yitwa Fidel ni wari umwigisha ndahimba indirimbo nubu nzasohora video iyi weekend y'indirimbo zirindwi abandi baba bacamanza nawe w'umushumba nutiga cyane wigisha abana cyane ndabagumuye kugira ngo mwinjire esera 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 we ngo yarazi kuvuga mu bantu imana nibaheza ezera mwanyu ikabaheza ezera mu gihugu ndabitangaje tumuruzi president wacu wa Republika y'u Rwanda asi kuvuga kandi akagira n'ibikorwa uzamugana mu majepfo ngo girinka munyerwa kwa musaga abantu bose ngo girinka none inka zose uri mu kugera majaruguru majepfo ninka murasirazuba ninka tuzongera tumutore kuhamanutse umuntu imana iguhezezera ariko manuvise bishop murimo kunuva ni mukomere imana amashibisha baba baba mungu tengeneza njia Santia Baba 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 Mungu tengeneza njia Baba Baba Mungu Baba ya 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 baba baba tengeneza njia baba baba Mungu kumera kumenya kuvuga ngo yavuga mu banyesirayeli bose bakavuga ngo ibyo watubwiye bya Nehemiya ibyo afite turagushigikiye ndatangaje uyu mugoroba imana iguhuze na Ezera imana ibaheze Ezera mu gihugu imana ibaheze Ezera mu muryango imana ibaheze Imana ibaheze nde ibaheze Ezera subiyamo kuvuga ndatangaje ndahanuye umudamu urumu umukobwa urumu umugabo urumu Imana iguhuze nande na Ezera ni mukomere Imana amashimeshe cyane ikalala kakakakaka ngo basaza abanyesirayeli bo mu muryango w'Abayuda ngo baraguruka ngo baramanuka ngo bamenye amateka y'ibyabaye ku Isiraheli ngo bakubise hepfo basanga igitaramo kiremesheje n'umugabo witwa Ezera ngo abaturanyi bose ngo bari babagose ngo abantu bose ngo bazana amaturo ngo bakuye ku mutima wabo ngo batanga izahabu ngo batanga amahero batanga n'amadolari kandi uyu munsi wa none imana ya Isiraheli ibyo ukora byose abantu nibakugane iyo aja kuba mu Bagande cyangwa muri Ethiopia baba babiruka mu rusengero uzi kubwiriza abantu bakazakureba gutyo ugasanga aho watongana nabo twabwo aho tugeze umuntu uri kunezerwa agatanga ituro
busa nesera busa nesera barandu bose ngo barasakuza baravuga ati hafuze umugabo umugabo aravuze avuze imana avuze butabaza avuze kuri imana bakunda arayivuze ngo abantu bose umuntu ngo akaza tamura abantu undi gutanga amatu akaza tamura ngo ni sakosi pepasi imana iguhuze nesera abakuzanira ibishaho biri mu bubiko ni sipese kota ni fasometi ngo barabizana ngo barangize kubizana mwumve ibitangaza ngo umwami kuro nawe igihe cy'umwami Nebukadinezari ngo ibyo yari yanyaze byose ngo abishyira mu bubiko ngo yamabihishaye kuro ngo se ngo akora ngo yishyira muri biblioteke ngo asanga inyenyeri ya Isiraheli iri mu byo baje banyaze yamavuga ngo ibi bintu nibimanuke bisubira iwabo amakuru nayo ibyawe bimaze iminsi abarozi bakeniraho ndakurahiriye uyu mugoroba w'uyu munsi wa none hayo hata kuna hata kuna hata kuna hata porque se coque washe kanyu washe nyu kwani tuwabura mu gitaramo tu suka garagagara mu gitaramo uragororose mu gitaramo urapashije uraregeye mu gitaramo gira gutya aywa umvi byo bazanye mbabarira babisome harya kuri Yezera usome ibyo bintu ngo birimo amabuye y'agaciro byose hamwe ngo ni ibihumbi bitanu na magana ane ariko umvi babisome muzumve mwumve umuriro ko watse ibyawe yasinzi aywa wawa ni wanga nibikomeze bimanuke kubishwa banje bimanuke kubana bimanuke no kubusuku wawa ni wanga kubyakira niko kazini ni lazima bingi hasomea handi pati hasomea handi wamwera hepfo soma kuri Yezera rimwe hasome kugira ngo bahumve igice cya mbere umurongo wa gatanu aye manuka hepfo manuka were kuri ku munani wa manuka were ku munani ibyo kuro umwami w'Uperesi abikuzamo miteredeati uwo munyabintu nawe abibarira Sheshibasari aho igikomangoma cyo mu Bayuda sukuma kandi umubare wabyo n'uyu pole amasahani y'izahabu mirongo ingahe mirongo itatu pasta para amasahani y'izahabu mirongo imana iguhaye isahani y'ibakure y'izahabu inoro turake isahani iguheza gakombe aka kamwe kariya ka mirongo aka ikakaguha tusezera abantu izahabu ikomeza ugande gahorukaho Ifeza igihumbi Ifeza igihumbi Nimisho 29 Nibyungu byizahabu 30 Nibyungu byizahabu Nuso sukera kwizahabu nibyacu biri mu bubiko Imana yatumye ngo mbabwire ngo hari biri mu bubiko nibyanyu Nguyu mugabo aratubeshe wa nimbuto zazibona je nzazibona Nibyi feza by'uburyo bwa kabiri 410 Nibindi bikoreshwa igihumbi Ibikoreshwa byose byiza habo Nibyi feza byari 5400 Ibyo byose Sheshibasari yabizamukanye ubwo abanyagano bavanwaga i Babuloni bagasubira i Yerusalemu
nibyo ngubyiza habu nibyo ngubyiza habu pastor niki pastor 33 kendo sana yandisha nibyo feza byo bwa kabiri 410 n'ibindi bikoreshwa igihumbi bikoreshwa igihumbi pastor rekera aho ngaho ndamukiriza abantu batatu kandi numara uhaguruke tubaze dusirimbe kuri ibyo bintu imana igiye kuduha baramutse ubabwire ngo ibishaho biri mu bubiko imana irabikuzaniye shiramo igisirimba shaka amana alipanda shilo ili aombe Wampe mtoto mama ana Alipanda shilo Musa tusiri Ili aombe Mungu ampe mtoto Mama ana Mama ana Alipanda shilo Ili aombe Mungu ampe mtoto Mama ana Mama ana Baraka si Alipanda shilo Ili aombe Mungu ampe mtoto Mama ana Mama ana Alipanda shilo ubwire imana ngo mana tanze rituro rya mashini kuko ibyanje ubengaruriye utangira uzana ituro ry'ikinani mashini tarasenga kimbo wa mbere musamumva ijo umuka hayavuga mwami Yesu Kristo pasaome sikala katita laba umutima wo kukuyobora ngo batanga amaturo ngo uko bari bayobowe n'umuka we ngo bazana ifeza n'izahabu ngo bazana n'ibyari mu mago ngo umwami mikuru na waravuga ngo hari ibintu Nebukadinezari yanyase wari umaze imisura n'imyaku ura n'inyatsi ariko kubera iki gitaramo n'iri jambo ibyawe birahari biracyari mu bubiko ariko Uwiteka arabizanye ubagirire neza abo bantu bose
kora igitangaza maze ukuboko k'Uwiteka Imana Data windura amateka shikala ferimas umuriro wa Yesu Kristo n'imbaraga z'isumba zose uyu munsi wano mwami Imana mwami Imana mwami Imana yacu mwami Imana mwami Imana yacu uzaza ryari kwima ngoma yawe abakobwa barumwe ibyabo biri mu bubiko abagabo baraha ibyabo biri mu bubiko n'izina rya Yesu Kristo itorero gisoka ibahora ibyabo biri mu bubiko rya Yesu Kristo abaraha n'abataraha n'ibyabana bacu biri mu bubiko n'izina rya Yesu ubahuze nesera n'izina rya Yesu ari we Yesu Kristo n'umwuka wera rya Yesu turasenga asengerise abantu ibyabo n'izina rya Yesu n'izina ry'Uwiteka amahoro yari yarashize mu mutima amahoro niyishire kandi uri umuntu wese niyishire mu bubiko bwo mu mutima uri muntu wese nasubwiza Yesu Kristo uri muntu wese kandi muri cyose nta wundi mugabo tubwira nta wundi twahimbaza mwizina rya iri jambo mwami ma mwizina rya ibyacu ngo biri mu bubiko aho ndabivuye mu ijuru ubwiye kudusingiriza ibyacu ndashimye ko kudusingiriza ibyacu kandi kukoze igitangaza tugukomeye amashi ukuri igisubizo mwarakoze mushumba kudutumira no kuduheza uyu mwanya asigaye turi kumwe ejo nutagira uteranira turi mu gatatu muri Calvary ijuru n'amatayo tuzaba turi hari ariko uyu mugoroba ugende urare wizigure ndupfunye uyu munsi numara ugorora amaguru urambure n'amaboko mu gitanda uvuge ngo mana ndagushimiye kuko ibyanje biri mu bubiko ubishingirije nimwakira ijambo rye tumukomera amashimwe izina rya Yesu